Uyu munsi turamurika umushinga witwa A Glimpse of China in the New Era. Ni umushinga ukubiye wagutse cyane, ukubiyemo kategori cyangwa se ibyiciro bitandukanye bigize ubuzima bw'umuryango cyangwa se bw'igihugu. Harimo ubukungu, imibereho, umuco, siporo, iterambere. Ni projet nini cyangwa se n'umushinga munini cyane watangijwe na perezida w'igihugu cy'Ubushinwa nyakubahwa Jinping mu rwego rwo kugira ngo asakaze umuco w'Abashinwa cyangwa se no gukorana n'ibihugu bya Afurika by'umwihariko ariko bikiri mu nzira y'amajyambere. Hazamo rero n'igihugu cy'u Rwanda. Igihugu cy'Ubushinwa kigeze kure, ni igihugu rero umuntu wese yakwigiraho. Umuturage wa Kinyamakara cyangwa se wa hariya hepfo icyo yakwigira, benshi harimo abahinga umuceri, harimo abahinga ibirayi, harimo abahinga. Ubushinwa ni kimwe mu bihugu byateye imbere mu bijyanye n'ubuhinzi. U Rwanda rero numva ari igihugu cyiza cyo kuba twakwigiraho mu bijyanye n'ubuhinzi ndetse no mu zindi kategori by'umwihariko n'ubucuruzi muri rusange. Mwigeze gukomoza ku mikoranire hagati y'itangazamakuru by'umwihariko no Star Times ikaba umuyoboro. Ese ku itangazamakuru ko bagomba kumenya byinshi, harimo n'iterambere ry'Ubushinwa, uburyo ryiyubatse, modernization yabyo, ese bazajya bajyayo, bazajya bibwirwa gusa nabo babitangaze? Ese izo trainings zizabaho gute? Ni ihe mikoranire mu buryo buri clearly? Today we have two topics to celebrate. The one is the meaningful initiative about a glimpse of China in the new era, which highlights the power of the culture exchange, the cultural understanding, and global communication. And the second is the Rwanda Premier League, a symbol of passion, unity, and national pride. So at Star Times, we believe in using media and sports to bring people together and share inspiring stories and showcase Rwanda's growth and the talent to the world. So thank you today for joining us on this journey of partnership and progress. So thank you for coming to our press conference again. I think now we can commence with the introduction. A lot of you have seen this, A Glimpse of China in the New Era, and you're wondering, is this a new movie? Is this new series? Is this a new project? And I'm here to clarify all these questions that you're wondering about. So this is the project that was launched in 2018, which is called A Glimpse of China in the New Era. It's an international program showcasing China's modernization and openness. It promotes mutual understanding between China and developing nations, especially in China. It highlights China's innovation, governance, and cooperation spirit. Yeah, as you can see, this project was introduced by the president of China to cooperate with Africa, to cooperate with developing countries, to improve social development and other projects that are included in this project. And in this project, it enhances global understanding of modern China. Because as you know, all of us learn from someone who has got on a better stage. All of us are learning, even the countries, we are learning from the countries who have developed more than us, from innovation, education, media, film industry. Everything is learned from other people who have developed themselves than the people who are still learning. So this is the way China introduced this A Glimpse of China in the New Era to help us learn from them and also motivate us that we can be more than who we are. Yeah, as you can see, this project shares China's development experience and governance model, and it strengthens China-Africa cooperation in media, education, and culture. It builds bridges through storytelling and journalism exchange. And I think this key concerns all of us as we are in journalism, as we are in storytelling, and in education. All these fields require our cooperation. We are learning from those who are on a better level. As you saw,
before we were highlighting the stories of the foreigners who went to China. They went there as foreigners just in vacation, but they learned a lot from China, from their culture, from their living, from their arts, and everything you saw, from their traditional medicine. These foreign people went in China, but they learned a lot from them, and it has changed their lives, as you saw. We are not going to play the videos again because you saw them. You saw the American teacher mastering the Erhu, the French artist learning lacquer craft, the Canadian white bear creating painting art. As you can see, different fields, journalists, artists, the engineers, cultural connection and creativity. All of these fields are included in A Glimpse of China in the New Era. I think a lot of people knew China back then as a country which is more private, but now it has opened doors to foreigners so that we can learn from them, so that we can gain more skills, more understanding, and reach on their level. So most of you are wondering why this project matters to Africa or Rwanda in general. As you can see, the project promotes mutual understanding and collaboration. If you wanted to learn from someone and they are not welcoming, they are not open to sharing their skills, to sharing their knowledge, it will be hard for someone to learn from them. But China opened doors to us, Africans, especially Rwandans. As you can see, China has different levels of partnership in Africa. Even StarTimes has been born by Chinese leaders. So it has opened doors to us, Africans, especially Rwanda. And also it encourages African journalists and youth to explore opportunities in China. Yeah, I think I bet every one of you knows someone who went to China, maybe to study, maybe in business, maybe in getting the information about something. Like we all have learned, we all have gained something from China. So they opened doors to us so that we can learn from them, even in business. Most people are going to China to bring goods and sell them in Rwanda. So this is a part of this project. It also boosts Rwanda visibility through media and cooperation. Next one, it reinforces Rwanda-China strategic partnership. Yeah, not only in the fields that I've mentioned, but also in leadership. Leaders learn from other leaders how to manage, how to lead, how to influence their citizens. So, on the StarTimes law in this project, it promotes cultural and media exchange. As you know, StarTimes is a broadcasting company, started in 2007, and since then it has done its part to promote culture, media, sports, documentaries, and other things. So StarTimes contributes because you might not get all the requirements to get to China to learn by yourself. But if you sit at home and watch the TV, you can learn a lot from those who went to China. That's why we are here, to gather the information, to get the data, to show you everything when you're seated at home. As our motto says, we help you to enjoy digital life. So you are enjoying, you are learning, and StarTimes is contributing to this project in that way. It also broadcasts content that deepens China-African friendship. Next is to empower local media professionals through training and exposure. Local media, like you, our partners, and everyone who want to deepen their knowledge and understanding, who want to contribute to their skills and knowledge, they can learn from China of how they do their things, of how they shoot their documentary and everything. It's empower. Yeah, it supports StarTimes' mission enriching African homes. That's what I just said about how StarTimes contribute to this project, which is in Rwanda. And without further ado, let me welcome Mr. Pedro to say something about this project. Ni nk'uburyo Ubushinwa bwashyizeho bwo kugira ngo abantu babashe gukurikirana iterambere ry'Ubushinwa n'umubano w'Ubushinwa n'ibindi bihugu, cyane cyane ibikiri mu nzira y'amajyambere. Rero nujya kureba uzasanga iyi projet yibanda
ku bihugu bya Afurika kuko niwo mugabane ugifite ibihugu byinshi biri mu nzira y'amajyambere. Aha rero iyi projet impamvu ushobora no kuza kwibaza utese StarTimes ihura gute nayo cyangwa se izamo gute. StarTimes ni imwe mu bafatanyabikorwa b'iyi projet nk'uko Benita yabisobanuriye mu rurimi rw'icyongereza. Ni projet yashyizweho na leta y'Ubushinwa, ishyizweho n'umuyobozi cyangwa se perezida w'igihugu cy'Ubushinwa His Excellency Xi Jinping, perezida w'Ubushinwa. Ni mu rwego rwo kugira ngo rero kuko uzasangamo aspect cyangwa kategori nyinshi, harimo ekonomi, harimo ubuhinzi, harimo ubukungu, harimo imihanda mubona abashinwa bakora iri muri iyi projet, ibi amashuri yagiye bibabwira byinshi byose birimo hano. Rero na StarTimes nk'imwe muri izo nkingi kuko nayo ifite inkomoko mu gihugu cy'Ubushinwa, ni umwe mu muyoboro rero banyuzamo amatangazo cyangwa se banyuzamo izi documentaire mwagiye mubona kuri zino chaîne mubona, harimo Novela E, harimo ST Zone na StarTimes On ya application ya StarTimes, niho bakunze kunyuza izo documentaire. StarTimes rero izamo nk'umuyoboro ubahuza n'itangazamakuru kuko iri mu bihugu birenga 35 kwa hano ku mugabane wa Afurika. StarTimes urumva rero n'uburyo bwiza bahisemo kugira ngo bakorane nayo. U Rwanda rero narwo rukazamo gutyo, niyo mpamvu uyu munsi turi hano kugira ngo tuganire kuri iyi projet cyangwa se tubasobanurire kuri iyi projet. Ni projet ngarukamwaka, bimaze igihe bitangiwe ariko mu rwego mpuzamahanga. Mu Bushinwa babimuritse guhera muri 2018 niho iyi projet ya Glimpse of China yatangiye. Rero uyu munsi ntago ari bishyashya ariko turizera ko bizajya buri mwaka tuzajya tubiganiraho tukareba n'ibyagezweho kuko harimo n'ibintu bijyanye n'ikoranabuhanga ndetse n'itumanaho. Aho niho natwe tuziramo. Numva ari icyo nababwira. Haba hari ibibazo wenda mukeneye kubaza, numva Benita yaza kubaha umwanya. Pedro arakoze cyane, gusa tutarajya mu bibazo hari indi content nashaka ko tuganiraho ariyo ya Rwanda Premier League. Turaganira mu Kinyarwanda, nagira ngo tuyigarukeyo gake nongera kubibutsa ko ari twe ba exclusive broadcaster, ariko twe nyine dufite uburenganzira bwo kwerekana. Turi n'abafatanyabikorwa ba shampiyona y'u Rwanda. Ikindi kandi twagiye muri uyu mushinga wa Rwanda Premier League kugira ngo tuzamura impano, abakinnyi bagaragare, kandi murabibona ko abakinnyi usibye no gukomeza gukina mu makipe yo mu Rwanda ariko bagaragara ku ruhando mpuzamahanga bakajya no mu makipe yo hanze. Abantu bafite ama business, abantu bafite ibikorwa byabo bashaka kwamamaza binyuze muri shampiyona y'u Rwanda, murakaza neza cyane kuko irebwa n'abantu benshi cyane kuri televiziyo, n'abantu bari hanze bayikurikirana kuri StarTimes On. Rero ntago bigarukira mu Rwanda. Abantu bafite business ziri local cyangwa mpuzamahanga ni karibu cyane kwamamaza muri shampiyona y'u Rwanda. Tugiye kwakira umwanya w'ibibazo, abantu bafite ibibazo yaba kuri Glimpse of China in the New Era cyangwa se kuri shampiyona y'u Rwanda, ni karibu cyane. Tumaze kwerekana imikino 5 ya shampiyona. Muri iyo mikino 5 ya shampiyona nibuza ku munsi umwe wa shampiyona twerekana imikino iri hagati y'3 n'5 tuvuye kuri 2, sibyo? Iyo ndumva nayo ari intambwe mukwiye kwishimira, kandi noneho atari yo muri Kigali gusa, no hanze ya Kigali, mu majyepfo twariyo, mu Muhanga, i Huye no mu Burengerazuba naho ndumva twaragiyeyo, kandi kenshi abantu bamenyereye ko televiziyo zijyayo ari APR yagiyeyo na Rayon Sport, ariko twagiye atari kubera APR cyangwa Rayon Sport. Rero turimo turagerageza gukora ibishoboka, hanyuma tukareba ko abanyarwanda mudufashije mukabakangura kugira ngo bajye bagura izabonoma banakurikirane umukino wabo. Murakoze, umwanya n'uwanyu rero nkuko Benita yarabivuze. Nk'abaturage cyangwa se local viewers, nizihe nyungu bazakura muri iyi project? Hanyuma mwaje no gukomoza ku banyamakuru, mutubwire nk'itangazamakuru ni izihe nyungu cyangwa se
ni akahe kamaro bidufitiye kuri uyu munsi? Murakoze. Murakoze, nitwa Emeline Mbabazi, nkorera Radio DC na TV10. Mugenzi wanjye yarabaye nkwenda gukomoza ku kibazo ushaka kubaza. Ikibazo cya mbere nifuza kubaza, mutubwiye ko iyi glimpse of China in the new era imeze nkaho ntabwo ari ukuvuga ngo ni ubwa mbere bigiye kuba. Ni uwuhe mwihariko utumye kuri iyi nshuro mwifuza ko abanyarwanda bamenya ibyo ari byo? Ni ikihe kintu umunyarwanda utuye hano mu Rwanda akwiriye kumva ko ari ngombwa ko akurikirana iyi projet mwerekanye uyu munsi? Mwisobanure ku buryo umuturage uri nko ku Rusumo ari bubyumva kumva abaye nyine interese kuba yajya kureba ibintu ngo abashe kumenya ibyo ari byo. Murakoze. Kuri iyi glimpse of China in the new era, mwigeze gukomoza ku mikoranire hagati y'itangazamakuru by'umwihariko no Star Times ikaba umuyoboro. Ese ku itangazamakuru ko bagomba kumenya byinshi, harimo n'iterambere ry'Ubushinwa, uburyo ryiyubatse, modernization yabyo, ese bazajya bajyayo, bazajya bibwirwa gusa nabo babitangaze? Ese izo training zizabaho gute? Niyihe mikoranire mu buryo buri clearly? Niba abantu bazajya bajyayo bakaba bakora nk'urugendo shuri, cyangwa se bazajya haza aba experts bakatuganira, mutusobanure neza. Murakoze. Glimpse of China in the new era ni project igamije kwigisha ibihugu bikiri mu iterambere uburyo Ubushinwa bwiteje imbere bukagera kuri level buriho. Already bisanzwe bihari, ni uko bwo tutari tubizi, kuko nk'iyo urebye ku mashene y'Abashinwa ugenda ureba umuco wabo, ugenda ureba ibiganiro by'amadocumentary bakora byerekana aho Ubushinwa bwavuye, inzira bakoresheje n'ukuntu babigezeho. Ahubwo wenda niba navuga ngo abanyarwanda ntabwo dukunda kwiga ku buryo wicara ngo urebe documentaire. Biroroha kwicara ukareba match cyangwa se ukaba wareba ibindi bintu biri entertaining cyane, kuko abantu muri rusange ntabwo bakunda kwiga. Ariko already bisanzwe bihari ku mateleviziyo yabo no ku yandi mashene twashyize kuri platform ya Star Times, atari nayo mu Rwanda. Birahari ayo madocumentary abariho, ariko nuko tutayakurikirana. Nk'uko twabivuze, iyi glimpse of China in the new era ica kuri ST no kuri Novela E muri weekend masaha y'umugoroba. Rero kuba biriho, hari amashene y'Abashinwa nka CCTV4, hari amashene y'amadocumentary atandukanye yerekana uburyo ibihugu byagiye byiyubaka, ariko kuko tutari tubizi tukaba tutarabimenye ngo tubikurikirane. Ndizera n'ikibazo Emeline yabacece cyenda kumera gutyo, cy'ukuntu umuturage uri mu ntara yo kure azamenya amakuru. Niko cyabazaga. Bizamumarira iki? Yego, ibibazo mwabajije birenda gusa, kuko ikintu bizamumarira akenshi bakunda kutubwira ko abantu bakunda kwiga batera imbere, kuko ni ukwiga muri rusange, kuko n'ikintu tujya mu ishuri gukora ni ukwiga ku by'abandi uburyo abandi bageze ku byo bagezeho. Ahubwo ikintu bizamumarira nafata umwanya akicara akareba iyo content, akiga uburyo ki wenda imiyoborere yabo, impamvu bayobora uko bayobora, azumva impamvu babikora, abe yavuga ati impamvu babikora gutya ni ukubera impamvu niyi. Niba afata umwanya bagakurikirana iyo content, bakajya bareba ibiganiro byungura ubumenyi, bazarushaho kumenya, bazarushaho gukuza imitekerereze yabo. Ndizera ari cyo gisubizo. Nyarwanda ni wabivuze neza ngo ubwenge bugira gute burarahurwa, sibyo? Ubushinwa ni kimwe mu bihugu twese murabizi ko no mu mashuri bimwe mu byo twagiye twiga, Ubushinwa ni bimwe mu bihugu byagiye bituruka kure, yaba mu mibereho isanzwe rusange haba kugeza no mu ikoranabuhanga. Uyu munsi Ubushinwa buri mu bihugu biyoboye isi muri ekonomi no mu bindi ntavuze, mwe muzi nk'abanyamakuru mukurikirana ubuzima ku bundi bw'isi muri rusange. Rero ni igihugu cyiza twakwigiraho bimwe mu byiza cyagiye kinyuramo, harimo ibyo bintu yari kubabwira. Niba uyu munsi Abashinwa barajye bahura n'ibyorezo cyangwa se ibiza bakabasha kubinyuramo bakamenya n'uburyo babivamo, kugeza ubwo uyu munsi bari muri Saint Majere bari puisa ku isi, cyangwa se mu bihugu nibuza navuga 5 biyoboye isi. Urumva ko hari icyo bakoze, kandi natwe ndizera ko
ariyo ntumbero ari rwo rugendo rw'igihugu cyacu nk'u Rwanda n'abanyarwanda, ni nacyo twifuza. Aho tugeze ni heza, ariko kandi turifuza nk'abanyarwanda kugera heza kurushaho, nk'uko His Excellency ahora bitubwira. Dufite rero abo twigiraho, niyo mpamvu iyi projet yaje, niyo mpamvu uyu munsi usigaye ubona hari abantu bahaguruka i Kigali bakagenda bakajya kurangura mu Bushinwa, bakagaruka bakagira ibyo bazana. Niyo mpamvu uyu munsi ushobora kwicara iwawe ukareba televiziyo bitagusabye kugura cya cyantene cy'ikiziga, muri buka bya biparabolike bya kera binini bashyiraga hanze. Hari ababizi kiriya ntabwo washobora kureba shene yo hanze, iyo hanze yari yose utagifite, ariko uyu munsi urashyiraho agashami ukareba hafi isi yose. Ni muri iyi projet byavuyemo byose, kandi byose bikajyana n'ikoranabuhanga. Ndumva rero ari uburyo bwiza, ni nayo mpamvu nkeka nyene ku kibazo cya Emeline yari yabajije, umunyarwanda guhera ku munyarwanda uri hariya aho bahinga, yaba uhinga ibirayi, yaba uhinga umuceri, yaba uhinga ikawa, hari icyo akwiye kwigiraho mu Bushinwa cyangwa se Umushinwa. Ndumva ari cyo ngicyo nabasubiza. Kuri Cynthia yari yabajije niba hari uburyo bajyayo cyangwa bajya bakurikirana iyo projet kuri televiziyo. Isi yabaye nk'umudugudu nk'uko Benita yarabibabwiye, muri weekend niho amadocumentaire avuga kuri projet acaho, ariko kandi ugiye no kuri internet wabishakisha ukabibona. Ni ibintu byoroshye kugira ngo ubimenye, uretse ko hari n'abifuza kujyayo. Urugero wenda nka Jean Paul Turatsinze wo kuri RBA amaze igihe mu Bushinwa, ni projet yari yagiyemo, nubwo we yagize amahirwe yo gukorera ikigo cy'igihugu gifite ubwo bushobozi kikamujyanayo kugira ngo abashe kubigira. Ariko ni iyi projet n'ubundi hamwe n'ibihe n'ibikunda ntago babintumye, birashoboka ko hari abazajya bajyayo bakabireba. My question goes to the marketing manager of StarTimes Rwanda. So, as you said, this program started in 2018. So, let me back on your side. So, since streaming or broadcasting this program... She's our director. Yeah, she's your director. Not my marketing manager. Yeah, okay. Sorry, I'm sorry. So, since streaming and broadcasting this program, so do you have any positive feedback from the audience? Thank you. In Rwanda, we are just introduced them to Rwanda, and that's why we invite all of you, of our media friends, to come to share our purpose of these initiatives. So for now, we do receive a lot of positive feedbacks from the audience, because as China is growing much prosperous now, and people are more interested in China's culture, people's life, China's growth, in the recent years. So that's why we, as a media company, we are devoted to increase the culture collaboration, the culture exchange and communication between the nations, as our government is also have a good relationship with Rwanda people. So that's why we want to share this glimpse of China in this new era to Rwanda people. And we also believe that as through this project, we can provide more channels and more resources for people in Rwanda to have a better understanding of China. Amazina yanjye nitwa Nina Cynthia, nkorera igitangazamakuru cyitwa Umunota. So my question was a glimpse of China in the new era, focusing ku zihe field, ni yenda n'ubuhinzi, hazamo entertainment, hazamo, donc ni zihe field muri rusange iyi glimpse of China in the new era focusing murakoze. Reka mpere ku kibazo cya Nina Cynthia.
iyi Glimpers ireba ni projet nini, nakubwiye ngo ni projet nini, nta focus runaka bavuga ngo ifiteho. Uyu munsi twebwe twahereye ku bijyanye n'itangazamakuru cyangwa se n'iterambere muri rusange, ariko uzasangamo n'umuco. Mu muco bariyo, muri ekonomi barimo, mu buzima barimo, mu iterambere nivuga iterambere n'ibi by'imihanda birimo, iri trevast iragutse cyane. Rero kuvuga ngo ifokasinga ku kintu kimwe hoya, ni projet nini, ni projet nini Ubushinwa bwiyemeje gukorana n'ibihugu bitandukanye bya Afurika bikiri mu nzira y'amajyambere. Ntabwo ari ikintu kimwe, ari naho uzajya ubona rimwe na rimwe hari, reka ngire nko muri siporo kuko nzi ko hano muri mwe harimo n'abanyamakuru b'imikino. Hari igihe ujya kubona ukumva nk'ikipe y'igihugu ya karate yatumiwe mu mikino runaka, cyangwa se mu bintu by'Ubushinwa, mu bijyanye n'umuco, kuko karate ni bimwe mu bintu bigize umuco w'iwabo, ugasanga babatumiyeyo. Ntago rero ari ikintu kimwe. Hari n'igihe uzabyumva bano bacuruzi bakuru binaha bajya gukora ibintu by'imurikagurishwa hariya, by'imurikagurisha n'iyi projet birimo, ntago ari focus ku kintu kimwe gusa. Ni nayo mpamvu twashatse gukorana n'itangazamakuru, kuko ari ikintu cyagutse, wenda bitewe na angle ya buri muntu. Ushobora kubifata muri siporo, ushobora kubifata mu muco, ushobora kubifata muri ekonomi, ushobora kubifata mu buzima. Biraterwa na angle yawe nk'umunyamakuru, cyangwa se n'uburyo uri bwataka inkuru yawe nk'umunyamakuru. Ariko ubundi iyi Glimpers irimo ibintu byose, ntabwo ari ikintu kimwe. Nta focus ngo uvuge ngo iri muri ekonomi gusa cyangwa se ku buzima gusa, oya, hose wisangamo. Hanyuma kuri Kefa yabajije ngo dupima gute umusaruro uva muri ibi. Umusaruro tuzatangira kuwupima nimumara kubwira abaturage, tumaze kureba uburyo bitabira by'umwihariko ingendo, tumaze kureba wenda uburyo bahamagara babaza batese documentaire niyi yavugaga ku biki, kuko dufite na call center yacu ntago bayihamagara bayibaza ibibazo biri tekinike gusa. Hari n'igihe bayibaza gahunda ihari, yego, aho niho dushobora kubonera. Ariko by'umwihariko turizera ko tuzabibona umusaruro, cyangwa se tuzatangira gupima umusaruro hanyuma y'imyaka nk'ibiri cyangwa itatu tumaze, kuko uyu munsi mu Rwanda nibwo twabironshinze, cyangwa se nibwo twabitangaje officially. Amazina nitwa Paluku Rene Pedro, nkabandi marketing manager muri Star Times. Nkaba mu Kinyarwanda n'iki menyekanisha bikorwa, yego, nicyo nkora muri Star Times, nubwo hari izindi nshingano, ariko inshingano nyamukuru nizo. Uyu munsi turamurika umushinga witwa A Glimpse of China in the New Era. N'umushinga ukubiye wagutse cyane, ukubiyemo kategori cyangwa se ibyiciro bitandukanye bigize ubuzima bw'umuryango cyangwa se bw'igihugu. Harimo ubukungu, imibereho, umuco, siporo, iterambere. Ni projet nini cyangwa se n'umushinga munini cyane watangijwe na perezida w'igihugu cy'Ubushinwa nyakubahwa Jinping, mu rwego rwo kugira ngo asakaze umuco w'Abashinwa, cyangwa se no gukorana n'ibihugu bya Afurika by'umwihariko, ariko bikiri mu nzira y'amajyambere. Hazamo rero n'igihugu cy'u Rwanda. Igihugu cy'Ubushinwa ni igihugu cyavuye kure, ariko nanone kigeze kure. Uyu munsi buri gihugu cyose kigifite intambwe, cyangwa se kikifuza intambwe yo kuba batera, cyaba ari igihugu cyiza cyo kwigiraho. Ni ukuvuga ngo niba Umushinwa yarabashije kwambuka, murabizi benshi mwagiye mubona no mu makuru, ibiza ni igihugu cyagiye kirangwa n'ibizazane, ariko uyu munsi ni kimwe mu bihugu bitanu biyoboye isi, yaba mu rwego rwa gisirikare, yaba mu bijyanye n'ubukungu, yaba mu bijyanye n'uburezi ndetse n'ikoranabuhanga. Igihugu cy'Ubushinwa kigeze kure. Ni igihugu rero umuntu wese yakwigiraho. Umuturage wa Kinyamakara cyangwa se wa hariya hepfo icyo yakwigira
benshi harimo abahinga umuceri, harimo abahinga ibirayi, harimo abahinga. Ubushinwa ni kimwe mu bihugu byateye imbere mu bijyanye n'ubuhinzi. U Rwanda rero numva ari igihugu cyiza cyo kuba twakwigiraho mu bijyanye n'ubuhinzi ndetse no mu zindi kategori, by'umwihariko n'ubucuruzi muri rusange. Ikibazo cy'indimi ni ikibazo kiri rusange ku isi, ari nayo mpamvu Ubushinwa bwafashe icyemezo cyo kwigisha indimi z'iwabo cyangwa se zigishinwa mu masomero cyangwa se mu mashuri yo mu Rwanda. Ariko ku kibazo warumbajije uburyo umuturage azumva ziriya documentaire mwahoze mubona, ndetse biranashoboka ko amaze igihe azireba, ariko uyu munsi ndahamya ko naza kureba televiziyo yanyu cyangwa se naza kumva radio ukorera cyangwa se agasoma ikinyamakuru ukorera, ari buze gusobanukirwa neza ibyo yari amaze igihe areba. Nigeze kubaha urugero mbabwira nti hari indimi nk'igihinde tujya tureba amafilime y'igihinde, abazisobanura nta bihinde bazi, ariko si uko babyize, ahubwo hari ubundi buryo. Wigeze kubona muri ziriya video harimo amasubtitle y'icyongereza, uri ufata kiriya gihinde akagihindura mu kinyarwanda, ntawe ataniye n'umunyamakuru uri buze gufata umwanya we agasobanurira abanyarwanda ibiri kujya mbere mu kinyarwanda, wenda bari bamaze iminsi babona ariko batasobanukiwe. Niyo mpamvu uyu munsi twiyemeje cyangwa se twahisemo no kwegera cyane itangazamakuru, kuko ari mwe kiraro cyacu n'abaturage bo hasi. Umuturage azajya abasha kubona gute n'andi ubyite documentaire cyangwa ibyegeranyo? Biragusaba icya mbere ni ukuba ufite decoder ya Star Times kugira ngo ubashe kureba ziriya chaîne zose, harimo ST Novela na ST Zone, kuko niho izo documentaire zinyura muri weekend, by'umwihariko guhera saa 12 hagati ya saa 12 na saa 3 ndumva ariho bicaho. Nicyo numva bigusaba. Hanyuma ikindi, ntago najya kurondora buri televiziyo iri hano cyangwa se buri gitangazamakuru, namwe niba bakurikira nzi ko mugera ku bantu benshi bazabisobanukirwa. Abakunzi b'imikino muri iyi minsi ngo bashobora kuba bagiye gushyirwa igorora, by'umwihariko binyuze kuri Star Times. Ese mwebwe n'uhe mwihariko babitegaho muri ibi bihe by'imikino? Muzabatenguha, bizaba bimeze bite? Nagira ngo mbabwire ko ntago bagiye bashyizwe, bariyo deja bamaze kugera igorora, kubera ko mu minsi ishize dukorana ikiganiro n'itangazamakuru, bimwe mu bibazo babazaga uburyo bashobora kureba umukino umwe cyangwa ibiri mu mikino 8 ya shampiyona. Ariko iyi sezo mu mikino 5 imaze kuba, nibuza tugerageza, twamaze kuzamura imikino ku buryo tugerageza kwirekana match 3 cyangwa hagati ya 3 n'eshanu z'umunsi wa shampiyona. Urumva ni intambwe tumaze gutera, kandi turacyafite gahunda yo kugira ngo tuyizamure ive kuri 5 igere ku 8 cyangwa 7. Why not? Nabyo birashoboka. Ikindi nabwira abadukurikiranye nuko ntago bazongera kujya bareba imikino yo muri Kigali gusa, ko nacyo ni kimwe mu byo badushinjaga. Tuzajya tubereka n'imikino yo mu ntara. Nk'ubu ku munsi wa 3 wa shampiyona numva twari turihuye, twagiye kwerekana match ya Mukura na Kiyovu. Umunsi wa 2 wa shampiyona nabwo twagiye i Rubavu kwerekana umukino wa Marine na Etincelle, ntago ari zi Kigali, ni derby y'Ibugoyi niko bakunze kuyita. Twarayerekanye kandi ziko nayo ifite abakunzi benshi. Ariko nanone icyo ntababeshyaho nuko ntago imikino yose aka kanya twahita tubemeza ko tugiye kuyibereka, kuko turacyari muri faze yo kugira ngo natwe tubanze kugira ngo dushyiremo imbaraga, hanyuma na za mbaraga zitugarukire. Turi kureba ya makipe afite abantu bayakurikirana benshi, afite abafana benshi, niyo turi kugenda dukurikira. Hanyuma uko ibihe bizagenda biza, n'izindi tuzagenda tuzikurikira. Nk'ejo bundi twari kuri Kiyovu na AS Muhanga ku munsi wa 1 wa shampiyona, numva ariyo match ari imwe muri match twerekanye. Rero birimo biraza, biri mu nzira nziza, tunabizeza ko ibyiza nabyo biri imbere. Uretse na shampiyona y'u Rwanda, hari n'indi mikino. Nk'ubu muri iyi weekend hari imikino ya Carabao Cup. Abantu bakunze kudushinja guterekana amakipe yo mu Bwongereza, ariko Carabao Cup ni y'Abongereza, abakunzi ba Arsenal, abakunzi ba Man City, keretse na Manchester yavuyemo, ntago twayirenganya, ariko izindi bazazibona. Ariko kandi turacyanarwana no kugira ngo tugerageze guha abanyarwanda
ibyiza bifuza. Ubutumwa nabaha nuko icyambere no kujya bareba televiziyo ya ST Novela I ndetse na ST Zone kuko nizo zicaho icyegeranyo kivuga kuri projet ya Glimpse of China. Hanyuma ikindi nuko bajya bakurikirana n'imbuga nkoranyambaga zacu kuko naho hari ibyo tujya tunyuzaho za StarTimes, yaba Instagram, yaba X cyangwa ari Twitter ndetse na Facebook, tuba no kuri TikTok. Rero aho hose, even na YouTube channel yacu, aho hose tunyuzaho ubutumwa bujyanye n'iyi projet kuko ni projet isanzwe ikora ariko igira igihe cyo kuyikorera campaign. Ubu turi muri gahunda ya campaign yayo. Rero ndumva ari cyo nababwira, icyo basabwa no guha umwanya televiziyo zabo ariko kandi bakagura abonoma kuko utaguza abonoma biragoye kuyibona.